Ya se, ibintu byose, iyo ntekereje ibintu byose ni agacuma. Nk'ubu ngubu abandi bagabo bagiye guhinga, ariko kashijemo neza neza, hasigayemo imbetezi byasha. Ariko si ubu koko, dore umwaka urarangiye, abandi bagabo baba bafite ibintu bageze. Ubu si ubu njye nageze ku kiko? Ubu koko ubu nageze ku kikoko? Ibintu byose ntekereza ni ibintu by'inzoga, mbyukira mu kabari. Ubu koko nageze ku Urumva waba warageze ku ki ubyukira ku icupa nkawe gutyo? Nta kintu wagezeho nyine, nibyo uzajya wigwamo. Njyewe hari ukuntu mba numva agacupa ariko kantwaye kurusha ibindi byose, nkavuga nti ukuntu nkakunda bajyana iby'umuryango neza, sinajya ngo mbeshye pe. Aha nta kintu wagezeho, kuko umuntu w'umugabo ukabyukira ku icupa, utafashe isuka ngo ujye no mu kazi. None se mwana, ubu koko iyo ubibonye ubona narageze ku ki? Uretse abana bane wabyaye se, kandi nacyo nako nta kintu ufite cyo kubahahira, waba warageze ku ki? Ni abo bana wungutse gusa. None se uretse abana bane wungutse muri uyu mwaka, nabo ko wababyaye muri uyu mwaka, babyarana n'abagore banatandukanye, icupa nyine ryakugeza ku ki wa mugabo we, ko papa ugiye nawe kutunanira akaryo kibazo? Hari uwagutumye ibarura se ryo kugira ngo ujye kumbarura abo bana? Hari ubwo twari turi kumwe se njya kubikurikirana? Njyewe ngenda tembera, nagera no mu ikaritsiye ugasanga muriye ku bana tufite, tugahurira ku bana. Wowe uzajya ugenda ubyara gusa, ibyo se ibyo ntabwo. Rero mwana, makayira, ahubwo njye gushaka akantu ko gushyiramo hano, wagira ngo icyaka kiri kuzamuka neza neza neza, wagira ngo namize ikiringiti. Reka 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 reka, subira mu nzu, genda genda ujye kuryama, ntabwo uzajya ubyukira mu nzu. Genda usubire, jyana ku kabuno mu nzu, genda wicare se. Singajya by'iki. Ndakibajije kimwe kimwe. Njyewe utandeba gutya, njyewe nakurushije kuzinywa, subiza ako kabuno mu nzu. Nanjye nkibaza rata, ubundi kare kageze mo hano mo hagati hagati hagati, none nsanze kashijemo burundu burundu. Ahubwo iki cyanjye gishobora kuba kikanyiba. Nze ndagufatira ingamba. Genda, jyana ako kabuno mu nzu, genda genda. Garuka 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 garuka, mbanza umpe amafaranga njye kwigurira ibirayi hano hepfo, mbanza njye kwitekera. Uzajya ubyukira mu nzu, mpereza amafaranga. Amafaranga. Oh, buretse mbanze njya gutsirika umwaka sha. Kanze mbanze njya gutsirika umwaka, ntabwo ibindi turabivugana nyuma maze gutsirika umwaka. Ubwo njya gutsirika umwaka, ahubwo sinigwa nsubira no mu nzu, ubwo nakomeje ku kabari. Ubwo ugiye gutsiruka umwaka, geraho noneho amahoro. Oya, reka ngende. Nta mukanya kabisa, genda ujye gutsirika uwo mwaka, genda ujye gutsirika umwaka. Umusaza ngo agiye gutsirika umwaka, si wagiye muri Pakisitani, agiye Tanzania, si undi amenya agiye kuwutsirikira. Reka nanjye inzara imoroterere hano mu nzu, reka mbe niryamye. Mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Data we, ako se ko ndeba inzara iri hano muri runo rugo iri kurindwa umubu koko, ibi ni ibiki? Ariko hari ntacyo. Si ubu koko umusaza yanyimye amafaranga yo kujya kwigurira ibirayi, ubu noneho ewe data we, ewe ni ukugira nkajya ku baturanyi, nkajya kureba ko hari icyo bamfasha kabisa. Mwiriwe. Kirirwa waba uraye, kwirirwana ifumbi mu menyo, wese uje kumara iki kandi ibi bintu bimeze nabi? Hasi ko none umunsi ugize nawe, ubundi ngo uno munsi wakugendekeye bite? Hako umwebwe muzamucunga saa sita zigeze, noneho uyu munsi nta biryo murabona, dore nanjye inzara yanyiciye kuri kano gatebe. Ariko hari Nyamara munywaye rwose si ugukwanga pe, nimba nje kugusura nk'umuntu w'umuvandimwe, ikibazo ufite ni ikihe? Wambwiye ikibazo ufite nawe nkamugira ibyo ngufasha. Dore ngwino rero wicare hano tubivugane, dore njyewe inzara irenda kumutorera hano. Hakura namba kuri kano n'ibyo gatebe. bigeze ubu ngubu ngewe. Oya, ibiryo byo ntabwo urapfa kubibona kuko ibintu bimeze nabi wa munywanyi wanjye. Mbese muvane, uvugisha ukuri nawe, undi papa wawe yagiye? Njye nabo ngo yagiye ngo gutsirika umwaka wa mugabo we. Nyamara uzi ko mubonye hano hepfo muri rigori yarambaye, yapfuye burundu. Niwe umusanze se? Nizajya imado hano hepfo muri rigori rwose, ni ukuri kwimana wamwishe. Tugende tujye kumushaka mu mwanya wanjye rwose, tugende turebe ko twamuzamura. Data we. Si nk'uyu hano, njyewe wagira ngo nakubeshyaga ngo uko narunyoye. Iki ni cya gisaza cyanjye, niko wa gisaza. Muturutse he? Wagira ngo ugiye gutsirika umwaka, wagiye kuwutsirika he? Haguruka tugende gusindagize, nose kari papa shana. Shana y'amafaranga yanjye njye twavuganye kandi ubimenye. Murabaye. N'ibiryo kazi ngoze ni kenshi. Oya, ndagenda ndiye ibiryo hano njyewe, nta kuwambwira ngo ndagufasha, siko njyewe nibamwe ntabwo yankumaye. Oya, reka. Nanyweye Reka nze tubivugane. Nanyweye ukwanjye, nta ndi kumwe. Ubwo yiryamiye ntacyo, ubwo ngubwo. Kuri hano wowe ko wavuze nkajya gutsirika umwaka, ibiryo watetse biri. Ubwo umusaza ageze mu Amafaranga yanjye isuka nimo amafaranga yamwe umunsi wo kwa gatatu ngo agiye gutsirika umwaka, yayitsirika yamutsiritse ndamwica njye, ntabwo bivamo, ntabwo bivamo, ave mu nzu. Urusaku mufite mu rugo rwanjye ni urw'iki? Oya, urusaku ntabwo rwabura. Wowe ujya gutsirika umwaka, utsirika umwaka, warangiza ukagenda ukaryama muri rigore nka seviye. Ubundi ubu umwaka wawutsirikiye he? Umwaka kutansubiza wawutsirikiye he? Umwaka kutansubiza wawutsirikiye he, ku buryo naje nkurandase? Ese ntabwo ari kumva? Ntabwo ariwe ndi kubaza, wowe utsirikiye. Ahubwo se ugira ngo umwaka nawutsiritse, ko ahubwo ari wowe wantsiritse? Guys, video niba mwayibonye mukayikurikira, mwirinde, dore tugiye mu bintu bya Noheli by'iminsi mikuru, munywe resi, mwabibonye ukuntu biba byagenze. Oh guys, nizere ko iyi video yabashimishije. Iyo wagushimishije, ikintu ugomba gukora, ugomba gukanda subscribe, like, comment. Wowe wifuza no kuba wabona n'izindi, wakanda kuri iryo zina ryacu rya Kanimba TV, kandi dukomeze kubaha video zishimishije. Mwakoze cyane. Niba video yagushimishije, wanayisharinga kuri WhatsApp. Murakoze.